Umuyobozi rero w'icyubahiro wa APR yaganiriye n'ikipe muri rusange, buri wese abibutsa ko APR FC ifite ubushobozi bwo kwirukana buri wese ishaka, ikamwishyura ibisabwa akagenda, idafite ikibazo cy'amafaranga. Urumva, abibutsa ko ikipe ya APR FC ari ikipe y'abafana. Urimo urabyumva? Ati mu gihe abafana barakaye bavuga ariya magambo, ntimubikerense. Ntabwo mukwiye gusinzira ko ni ikipe y'abafana. Mutibeshya ngo Kuko burya abafana hari igihe Kazungu yavuga ibintu bakavuga bati wenda yanguye umutoza, yanguye umufana. Avuga ibintu on a honest note. Yatanze amafaranga ye. Avuga ibintu. Yafashe umwanya wo kuza ku kibuga, kuba abivuga bivuye mu mutima we. Aha we ntavuga nyine ntabishyiramo. Niyo yishimye, arabikwereka. Arabikwereka. Niba kwishimiye arabikwereka, niba atishimye arabikwereka, sibyo? Wowe uri umutoza wa APR, abafana ubwabo ntibakwemera. Urasinzira utese ngo ufite amasezerano? Sibyo? Turakwirukana, abakinnyi barahari. Wowe uravuga ngo abanyamahanga ni abaswa. Yes, katubyemere, ni abaswa, ni wowe ubizi. Ariko Abafana twebwe ntiturababona, ntibakina. Hari indi babwira. Nabibwiye abantu. CDS. Babwira nde? Se tuzamenye ko ari abaswa badakina? Hari Ibyo narabivuze. Ari umutoza abwira. Narabivuze Yabwiye hano. umutoza. Niyo yageze gupanga 11, APR ikiva mu matsinda, nawe iki ni igihe cyo kureba Odibo na Chidiebere. Jye sinshaka kurisha ubwo burozi. Baravuga ngo ubundi hari amagambo y'uburozi. Ambwira ngo Chidiebere ngo ni umuswa, ngo na Odibo. Gute tutababona? Imyitozo itandukanye na match. Ni gute umbwira ngo uranyemeza yuko Barafinda ariwe mwiza na Baka na Muzungu na n'uyu wavuye muri Rayon, Arsene? Arsene. Hari umunyamahanga uhembwa amafaranga menshi, kuko umunyamahanga agomba kuba ahembwa menshi kurusha umwenegihugu. None se ko waza kuri Gasogi agatsinda Ngo urabona ibitego mu akagira? myitozo ngo ntibakina neza. Icyo kintu nacyo sinkemera, sinshaka kucyumva. Ni abaswa Ntabwo badakina. APR iri bubirukane, yarabasinyishije, irabahemba. Garagaza ubushobozi bwabo bake, natwe abanyamakuru n'abandi bose basesengura tuzavuga tuti aba bakinnyi nyuma y'imikino 5 ntibashoboye koko. None se nawe Nk'uko uyu munsi ntawe uburanira APAM. Ninde se uburanira APAM? Fojefa ikina APAM, bamuhaye umwanya wo kwigaragaza, agacenga n'ibyatsi, umupira akawutanga hanze, bakawumwaka cyangwa akawuha adversaire. Nta muntu uburanira APAM. APAM bamuhaye umwanya arinanirwa. APAM ugenda natangiye muburanira. Urumva, uyu munsi Chidiebere na Odibo nta mwanya bahawe. Natangiye muburanira APAM, mbona ibigango namuburaniye kubera match nari nabonye Super Coupe yabona Rayon. Acenga buri wese. Arabihusha. Ariko Icyo gihe pasi ye ya ndavuga nti, nyuma, ngo urabona ngo umutoza Ariko navuga nkazabamara. Umutoza ngo ntamushaka. Bafikize Umunyakameruni n'Umufaransa, bya bindi bya uriya mudefanseri twemeraga, ntamwemera, akemera Yunusu. Ni uko hari akantu Yunusu amwemera kurusha uri wakomeza. Erega ni n'ibintu byo kwitondera. Njyewe hari ibintu dukwiye guhindura, dukwiye guhindura imyumvire. Aba batoza nabo njyewe maze igihe mbanariza. Twahereye ku by'Amavubi, tuvuga kuri Umudage. ku Mudage. Torsten. Ushyira umukinnyi mu kibuga naho bidashoboka kubera ko agomba kujya mu kibuga. Cyane. Sibyo? Niyo yaba atameze neza. Ukumva ngo Rubanguka Noneho watsinzwe, sibyo? Urimo urashaka kwishyura, Rubanguka niwe uje gushaka igitego mu nyongera. Oya. Ubwo se- Ni ubwa mbere nabonye umuntu ushaka kwishyura bongeyeho ine, hari ku munota wa kabiri n'igice akaza Agashyiramo- mo niyo yaba uzabimwataka none aba Ese yarabuze. ubundi aje gukora iki? Aje gukora iki? Ni ukuvuga ngo Ashyiramo akarere, nicyo Regis avuga. Ni ukuvuga ngo Niyo yaba ari umwataka ukomeye, mu minota 2 bari butsinde igitego. Oya, ari umwataka wenda wapfa guhumiriza ko no mu isegonda igitego kijyamo. Ariko uzanye umukaseri hasigaye iminota 2 y'umukino. None atinye. Sibyo? Kandi si rimwe si kabiri, buri gihe agomba kumushakira umwanya. Bakakubwira bati management ye iba yigaragaje, umuntu agomba kujya mu kibuga. Aba batoza rero nabo ni abantu bo kwitonda gukurikirana, bashobora kuba ari abakomisiyoneri. Ni nabyo. Yes, nk'ushobora kuvuga ati mfite imyaka 3 hano, aba banyamahanga nimbakinisha ubutaha sinzabona uko nigurira abanjye. Ibyo nabyo bibaho cyane. Cyangwa se akavuga ati nshobora no kubakinisha, target ntizigende neza mu kibuga, wenda mfite konti y'imyaka 3. Nzababwira ko mfite abanjye. Oya, usibye n'icyo akavuga ati reka hakiri kare, hano hantu biragoye kuharamba nkurikije ikibuga uko nakibonye, reka mbikore uko mbyumva, hari igihe bazarakara banyirukane bayampe yose, bayampere imbumbe. Ibyo nabyo birashoboka, ariko hari impamvu utamenya, sibyo, zidasobanutse, ko barakubwira okay. None se Arsene nawe kumushyiramo abafana bakamutuka rimwe, kabiri ukamugarura, gatatu Yavuye muri ukamugarura. rero umusimburire. Yes, ukamugarura Ntabwo kane, Arsene gatanu. yahita apeza Kuki APR. utabikora kuri abo banyamahanga babaswa? Tubarebe. Rikari. Ndakumva, Arsene Kazungu. yapeza APR. Arsene nemera ko yari umwe mu Banyarwanda beza umwaka ushize, kandi umunyarwanda mwiza ubundi agomba Beza kuba ari muri atarabanzagamo muri Ntabwo Rayon yarakinaga. yakinaga. Buriya Arsene. uzi ko Statistique za Arsene. undi wasigaye wundi. Uwuhe? Ninde? Hari undi wasigaye muri Rayon. Haji se? Haji, yes. Aho kugura Arsene wagurira guha Haji kuko aramurusha. Njyewe ngenda kuba Aha Arsene yakinnye neza ubu. Umwaka ushize Mu mwaka ushize umuntu wabonaga cyane cyane muri performing. retour Arsene yabonye Arsene yabonye Yakinnye umwanya. n'aba Arsene yaranabyibushye cyo gihe. Yewe, ariko yakinnye Serge. agihamagarwa muri national. Yaratsindaga. Yaratsindaga Arsene Ntabwo Tuyisenge. Arsene yakinnye agihamagarwa muri national. Oya. N'ubu Bwa mbere arahamagara. n'ubwa kabiri ahita abyimba, ntiyongeye gukina haba muri Rayon, muri national. Ubwo hari n'umwe mu bakinnyi we n'abitwa ba Foroduwari n'abitwa bande baje ukumva ibintu biri kuvuga ku ruhande ukabiha n'agaciro, ngo yaje ngo kuko ngo hari umushuti ngo wa chairman, ngo bafite icyo bapfana, niba ngo ari iki, ngo amuzane. Oya. Oya, ntabwo ari- Ngo Foroduwari, urumva ngo None se mbaze. ngo Foroduwari ngo babanye muri Uribuka- Marine, ngo agiye kumushyira muri APR kugira ngo Arsene wari ugeze nawe ku rwego rwo gutsinda ibitego bibiri akubita za Sunrise Nyagatare. Oya. Si we wakuraga Rayon yatsinda? Nanjye twemeranye ngo Yatsindaga neza muri Arsene Rayon. yari ku rwego rujya muri APR. Ntabwo ari rwose. Njye mbona Urwa Rayon, Oya. Yarakinaga 100%. akabanzamo, ariko umukinnyi ujya muri APR avuye muri Rayon, ni urugero, ni wa mukinnyi wizeye umwanya wo kuba nk'uko bamanze igihe byari bimeze. Banje Kagenda. ba Jabel, ni wa mukinnyi utagitumbuza, niwe mukinnyi APR Uri ibikeneye. confirmé. Uri confirmé Njye rwose. nemera ko muri Rayon Ariko Arsene arakina kuko nta bandi bahari. Urerega na Barafinda aza muri APR. Urumva n'ibyo Nawe yari umuyobozi umusimbura muri yabaza- Rayon burya. Ibyo umuyobozi yababajije, none se n'abandi kubashyiramo abafana ntibishime, ugatsinda ubahatisha? Kuki abandi butabaho umwanya? Kimwe cya Muhazi nacyo bigoranye. Kuki abo utabaha umwanya? Chidiebere niba wamugani yakinnye match ya Gasogi akitwara neza. Igicuti yakinnye. Yari yishe abantu Shyorongi. Yatsinze bingahe? Yatsinze igitego, atanga assist ebyiri. Nimwumve umutoza nawe ko yahengamye, nawe afite uruhande rumwe. Urumva. Afite uruhande adashaka gukemuka. Ndamutse Arsene ntiyavuye i Rusizi? Muri Espoir. Rusizi yavuye ari umusimbura, turanabikritika uburyo aje Muri Rayon. Rayon kandi Muri Rayon. umusimbura, yego. Yavuye muri Yabuze Espoir n'ahari aza muri ingingo. Rayon. Aza ari umusimbura. Ari umusimbura muri Espoir. No muri Espoir atabanza, ubwo ni umuhanga, niwe muntu w'umusimbura uhora ubona amakipe. Abantu batunguwe n'uburyo Rayon Sport imuguze Uruzi. kandi ari umwana utarafatisha muri Espoir. Ariko wowe urumva Ahubwo afite umuntu umuheka. ibibazo biba hari ibintu biba bitumvikana. Wowe umuntu wakinnye match amical, ni urugero, sibyo? Yayikinnye neza, match ikurikiyeho umushyizemo match irangiye, yamushyizemo match irangiye, Kumwikiza. ntiyakora no ku mupira. Kumwikiza. Match irangiye, Barafinda yari hasi muri match, yari ananiwe, avuye mu ikipe y'igihugu. Ariko Arananiwe, match yamunaniye iminota 90. Ahubwo wagira ngo ni itegeko gukinisha Abanyarwanda. Si ibyo se? Arananiwe Barafinda, amaze iminsi afite match nyinshi. Ejo bundi rwose, ejo bundi kuri match ntiyari ameze neza. Kuki udashyira mu banyamahanga? Uhorana bamwe gusa. Uhorana bamwe, umusaruro ntawo tubona. Abo banyamahanga abafana bashyiremo bibananire, kuko Suwane abantu bari barabwiwe ko ari umuswa. Ariko arimo kwemeza abantu. Kuva agezemo uyu munsi Arimo gukina neza, arimo aravuga gukora. N'umutoza ubwo aravuga ko ariwe mukinnyi mwiza bafite kugeza Ngo ubu. Yunusu yicarire. Urumva, ubu se abaye umuhanga uyu munsi? Ntabwo nzi ko kubera ko atabakinisha, ntabwo nzi ko bakinnye make ya gicuti. Barakinnye Agasogi 4. Wumva ko umutoza Ikibazo cy'uyu n'uyu. Gutsinda no kumvikana, ariko Wowe ugomba gutsinda ukumvikana. Twari dufite ikibazo cy'uko Kuko Robertinho arimo aramu exposa. APR Robertinho ntabwo arusha APR abakinnyi. Oya, reka reka. Robertinho ntabwo arusha APR na Polisi abakinnyi. Reka da, ko akina ibintu ukabibona. Erega na za Mukura ntazirusha abakinnyi urebye izina ku izina. Ko akina ibintu ukabibona, ikibazo kiri he? Yahinduye imikinire Robertinho. Iyo akina atyo akiri muri Sima, ntabwo bari kumwirukana. Sinzi uwamugiriye inama, arakina umupira wa Brazil. Ejo rero se yarasiye ibitego nka bitatu. Reka, yavuze ngo we ngo arakina ngo niba ejo yaravuze ngo ya Barca ya Guardiola, ya ba Messi, ngo cyangwa ya Brazil Yabo. yo ku bwa Yatwaye igikombe Mario Zagallo n'abandi. Yatwaye igikombe. Ngo we Oya, Ni penikupe rwose. Arimo arasaza. Zagallo Anavuga yabo. anakora umunwa, niba ari iminota, iminsi yamaze Tanzania, aravuga Ariko wa cyane. mugani ko mbere Robertinho ari ahangaha nta muntu wagiye Reka, kumwumva, reka, nta n'uwari uzi. Amubwira ko rwose batishimye, ikipe igomba gukina, igomba gutsinda ikonvenka. Aganira abwira abakinnyi b'abanyamahanga, arababwira ati: Mumaze kuryama hano. "Ntabwo mwaje hano kuryama, hari udahembwa amafaranga kandi menshi." Turabirukana, nta kibazo cy'amafaranga dufite. Ariko nabwiye Wowe n'umutoza Abanyarwanda wambwira ngo ntabwo murampakana. agukinishije nabi, ariko se n'igihe ugiyemo Wowe wowe ukora iki? Kanyarwanda ntacyo yibwiye se? Bose muri rusange. Bose muri rusange. Yigeze akomoza ku Burya kibazo numvise cya ba icyo Dawuda bafite na Barampe. Dawuda ararwaye, agomba Arwaye iki? Ngo yahawe n'uruhushya, yagiye Yasubiye Ghana. agiye iwabo Ghana. Yabuze indwara? Eh? Ngo babuze indwara ya Dawuda. Sinzi, ariko ngo Yagiye mu kibuga ngo biranga. Derby azayikina ku wa mbere, azaba ari ku myitozo. Ashobora kuba agiye Ku wa mbere kureba azaba ari ku myitozo. abagabo Arya mu myitozo. Eh? Numvise Tayifa avuga ko ngo igisasu sinasobanukiwe. Nta icyo gisasu cyo. Igisasu cyaragiye gikubita ikindi, ngo sinzi ko Taifa, oya, byakubise Taifa nawe ibindi, ntiyoroshye. ngo bigira bitya. Oya, ese hari abakinnyi barogana? Igisasu Ko bijya bivugwa. Eh? Abakinnyi bahora muri ibyo se? Ku buryo Bavuga kurogana. Uwitwa Ramtuwe ngo cheville yarabyimbye, ngo Ramtuwe cheville yarabyimbye. Oya, ibyo byihorere. Aya ntabwo ari ibyo kurogana. Basi niba ibyimbye muri iyi minsi. Ntabwo ari ibyo None se kurogana. igihe yaziye niyo gituma Yari adakina neza. ibyimbye. Ariko Ramutse yari umuhanga, twaramubonye akina muri CECAFA. Ntabwo mwamubonye Ramtuwe se abaye umuswa? Aya ni Kanya. ibya CECAFA, ni ibya kera. Iyo pasi yatanze, Agomba hari ikindi gukina. tuvuga uretse kuvuga ngo yatanze pasi. None se ibuka tugiye gukina, Lamine. bamushyizemo ngo akine Uretse bimunaniye. umukinnyi witsinze waza wa ntuza wa Piramide, si ibyo duhora tuvuga? Umukinnyi wavuga akantu kamwe. Cyane. Damte ni umukinnyi waje nk'umukinnyi ukomeye ukina ku munani, uzicaza Ruboneka. None birangira. Ese Ruboneka we katakinnye? Ariko biriya bintu byambuka imipaka. Oya, ikigaragara ku mutoza kugeza ubu mu banyamahanga bahari, ikigaragara ni batatu yemera nibashyira mu kibuga. Ni Ba? Ni Suwane, ni Lamine Ba, ni umuntu bita Mbawoma. Dawuda.